Ndakwifuriza gukomeza kumererwa neza nshuti ukunda iyi channel, ndakubwira ngo kanda subscribe niba utarabikora kugira ngo uzajye uhora ubona kubona video ku buryo bukoroheye, hanyuma numara gukanda subscribe ukande no kuri notification bell. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu guhubukira kwinjira mu rukundo byangiza umuntu. Nkakubaza ntese ujya wisanga kenshi uhutira kubwira umuntu ko umukunda kandi ubihubukiye, donc ukabimubwira vuba igihe kitageze, simbizi ukuntu ndi buvuge ngo igihe kitageze, ariko benshi usanga abantu benshi iyo bakunze bibagora kwifata ngo uburetse kubivuga ugasanga utangiye guhita ugira amashyushyu yo kumumenyesha yuko umukunda hatazagira n'undi umugutanga cyangwa se utazashiduka hari undi watanze kumubwira je t'aime, ugasanga rero ufite amashyushyu menshi yo kubivuga ugahorushya ugumbwa. Gusa reka nkubwire ngo none se wari uzi ko hari igihe kubivuga kare bishobora kuba kutaba byiza, ni kihe gihe cyiza cyo kubivuga, ni izihe nyungu zo gutegereza gato aho kwihutira guhita ubivuga ako kanya ukigurumana cyangwa se ukimara kumva umeze nk'aho wabivumbuye ko bigikunda wa muntu. Urukundo rero iteka rusaba kurwitondesha no kurugendamo gakeya, ushobora gusazwa n'umuntu muhuriye ahantu cyangwa se ukibeshya ko uburya umukunda ariko nyuma y'igihe kubera ko wahise wumva ko umukunda mwasomanye bwa mbere ugahita wumva ahantu hose uri kumutekereza ukavuga uti namukunze nasaze, nyamara ugasanga ntabwo rwari urukundo ahubwo n'intambwe imwe muri nyinshi washoboraga gutangira gutera kugira ngo ugane ku rukundo. Igihe rero wihutiye kubwira umuntu ko umukunda ushobora guhita wangiza izindi ntambwe zose zari kuzakurikiraho kubera ko ushobora kubimubwira wihuse ugasanga ahise abivamo cyangwa se uko yakwitwaragaho bimwe byagushimishaga ahise abihindura cyangwa se yemwe bikaba byatuma mukora n'ibintu bisa naho byihutishije rwa rukundo kandi bidakwiriye. Ariko aho ngaho ushobora guhita umbaza uti none se nibi bikubwira umuntu ko umukunda ukimara kubyiyumvamo ko umukunda? Reka nkubwire ko akenshi iteka ryose kuvuga ibintu by'ukuri nubwo ukuri kose kutavugwa, ariko kuvuga ibintu by'ukuri ntabwo biba ari bibi, kuvuga ibintu kubyiyumvamo biba ari ibintu byiza cyane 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 iyo bigeze mu bintu by'urukundo. Gusa hari ibibazo bibiri by'ingenzi uba ugomba kwibaza mbere y'uko uhita ubwira umuntu yuko umukunda. Ese koko ibyo wiyumvamo ni urukundo cyangwa ni agahararo? Icyo kintu uba ugomba kukibaza ukakibaza. Ese ntabwo ari ukwifuza kw'akanya gato? Umuntu wamaze kumuha bizu hano ku itama, ku itama se cyangwa ku munwa cyangwa se hehe, ariko koko ni urukundo umufitiye cyangwa nuko ushaka kongera kumuha iyindi bizu ya kabiri cyangwa se nuko none ushaka yuko muhana igiye kure? Umuntu mwahoberanye muratindana ariko wumva akantu kakwirutsemo, ese nuko wamukunze cyangwa nuko ushaka none kuzamuhana bizu? Kenshi rero kubwira umuntu ko umukunda biri mu bintu biryohera umutima cyane mu gihe uwubwira nawe akwemereye. Iyo uwubwira nawe ahise ajya muri iyo nzira akakwemerera rwose ni ibintu biryoha pe. Kenshi kubwira umuntu rero ko umukunda nanone bishobora kuba ari byo bintu bisharira cyane cyane ku buryo utari warigeze ubitekereza. Iyo ububibwira aramutse aguteye utwatsi, wabyifatamo uterera aramutse akugenje atyo wahubutse wirukanka ukajya kubivuga ugasanga umuntu ahise agutera utwatsi. Niyo mpamvu rero ugirwa inama yo kwitonda gake ukabanza ukareba nawe aho aganisha ibintu, ukabanza ukareba niba koko uramutse ubimubwiye yabyemera, ukabanza ukareba niba hari udusinye tugaragaza ko koko nawe ashobora kuba yagukunda. Bitewe no kumubona rero nabyo bishobora kuzaguha ishusho y'icyo uzakora. Ubundi mu bintu by'urukundo nta gisubizo kiri yego wamubwira kumukunda cyangwa se oya ntiwabimubwira, biba bisaba nawe ubwawe ubushishozi bwawe kugira ngo uze kumenya igihe cyo kubikora n'iryari. Ushobora kuzabona ari ngombwa rero kukomeza ukamubwira ikikuri ku mutima cyangwa se ukabona byaba byiza umwihoreye kuko wenda usanga nta hantu bizagana. Nushaka guhatiriza ugasaba urukundo umuntu kandi we rutaramuzamo, bishobora kurangira na bwa bucuti busanzwe mwari mufitanye nabwo noneho wiyoyotse ukabura intama n'ibyuma, ukabura intama n'ibyuma ukabona niba mwakundanaga guhurira ahantu mugasangira rimwe ntiyongeye kongera kwemera invitation yawe, niba se mwahuriraga ahantu mu mikino runaka noneho iyo muyigezemo nta nubwo aza kukubwira ngo mwiri watangira kuguhungira kure, ugasanga na bwa bucuti bwakuryoheraga mwari mufitanye utumye bwangirika. Ariko nanone ntabwo bivuga yuko utazigera ubivuga, nta nubwo bivuga ko uzatinda cyane kuko hari n'abasore batinda cyane kubivuga ugasanga umukobwa yarageze aravuga ati uko mbibona siko biri, kubera ko iyo uko mbibona iyaba ariko byari biri aba yararangije kumbwira.
ariko ugasanga ntugeze umubwira indi nkwakuzi yagutanga rero bikaba birarangiye. Nawe rero kandi hari igihe uba utarasobanukirwa n'ibyo wiyumva amarega, hari igihe uba utarasobanukirwa ibyo wiyumvamo ukaba wakwibwira ko wamukunze nyamara mu by'ukuri utaramukunda, cyangwa se ari uko wumva umufitiye ikintu cy'irari ariko kitari urukundo, burya irari n'urukundo biratandukanye. Wenda ugasanga uramuharaye igihe kikazagera bigashira, cyangwa se ugasanga hari ikintu runaka umwifuzaho aricyo gituma umutitiriza cyangwa wumva ushaka kumuba iruhande, cya kintu usa naho utarasobanukirwa nawe ubwawe, ariko icyo kintu wazamara kukibona icyo wiyumvagamo nk'urukundo kigahita gitangira kuyoyoka buhoro buhoro. Ni byiza rero kwiha akanya ukabanza ukamenya ibyo urimo, ukabanza ukareba niba koko ari ibintu urimo ari urukundo, niba ariho bikuganisha, noneho ukabona gushyira ahagaragara urukundo rwawe udahise ubihubukira, udahise wica ibintu, kandi ibintu byashoboraga kuzaryoha, ibintu byashoboraga kuzagera ahantu heza cyane. Ndagushimiye rero ko wakurikiye iyi video, ndakwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane, ndakwifuriza gukomeza guhirwa mu rukundo, kandi ntibitse gukanda subscribe, gukanda notification bell, gukanda like, gusharinga n'inshuti. Murakoze cyane.